Twavugaga rero kuri Ferwase tutari buze gutinda aho wari vice president wa mbere yeguye ubwo ibyo nabyo turakomeza turebe ino film uburyo izarangira. Indi nkuru ni Manishimwe Djabel Jabos wamaze kubona ikipe ndetse akaba yasinye amasezerano y'imyaka ibiri seze ebyiri. Ikipe rwose yanamutangaje na garagaza ko yishimiye kwakira umukinnyi w'umunyarwanda. Jabos nawe nabonye ku mbuga nkoranyambaga ze yabiteretseho. Biganiro wasiri ndetse na Kazungu twemeranya neza ko uyu mukinnyi imyaka yakinnye mu Rwanda n'igihe asohokeye ntabwo bihura kuko yaratinze ari mu bakinnyi tuvuga tuti batinze mu Rwanda igihe cyo gusohoka rwose cyari cyararenze. Ageze amahirwe wenda arasohotse agiye gufata kuri utwo dufaranga ariko rwose Djabel twakabaye twarishimiye kuba warasohotse mu myaka yashize kuko ni nabwo wari uri mu bihe byawe byiza cyane. Ariko n'ubu nta kibazo Djabel imyaka afite iracyamwemerera gukina umupira ntabwo arasaza. Ni ikipe rero yitwa USM Kenchela. USM Kenchela ni ikipe yo mu cyiciro cya mbere mu gihugu cya Algeria. Ubu ngubu muri shampiyona yabo yatangiye muri weekend bakinnye ijoro nimwe gusa match yabo yaranayitsinze rwose. Ubu ni ya gatanu ariko mu rwego shampiyona igitangira amakipe 16 muri shampiyona y'icyiciro cya mbere mu gihugu cya Algeria. USM Kenchela cyane kuri YouTube channel no kuri TV 10 muramubona umusore bita Manishimwe Djabel wishimiye cyane kujya muri Algeria birumvikana numwe mu basore b'abanyarwanda bafite impano ariko batigeze bahirwa ni imperaze muri PR cyane nyuma yo kugira nibazo na Adili bikaza no kumugira ingaruka. Yewe nanavuga ko umusaruro mu bikipe yagize ahanini wagiye wegekwa kuri Manishimwe Djabel kubera ko wenda ari ryo zina ryari ririmo cya kabiri niwe wari kapiteni wa ikipe ya APR ariko ntibikuraho ko ari umukinnyi ufite impano birubaho cyane ko umupira w'amaguru umuntu ashobora kuba ari hejuru uyu munsi ejo akaba ari hasi kubera ko nta muntu ushobora gutangira kariyeri ari hejuru ngo asoza ari hejuru ntibibaho. Nubwo mu mupira w'amaguru uyu munsi biranga uyu munsi Mbappe arakina match nziza bwaki akina match yindi na Man City akava mu kibuga adateye balo ntabwo ari Mbappe waguye hari igihe byanga hari igihe umunsi byanga. So Djabel rero byageze ahantu abafana ba APR bamwivovotera bigera ahantu bibindi bindi ariko ntibikuraho ko ari umwe mu bakinnyi bake b'abanyarwanda dufite bafite impano n'ikimenyimenyi. Iyo ugiye kureba muri match nke yaramaze gukinira Mukura yaramaze gutanga assist zigera kuri 3 muri match yaramaze gukinira Mukura harimo assist yatanze kuri match numva ari match ya Amagaju ku gitego Jay Polly yatsinze kuri Kufra pira yaracometse hari ikosa bakoreye umwataka bita Baruteri hari indi match bakinnye nabwo numva ari Nyamirambo bakinnye niba ari ni ekipe harimo match nabonye Djabel yagiye atanga assist. So kuba rero yajya ahantu hari hejuru ya ekipe ya Mukura byongeyeho na champion iri hejuru y'u Rwanda ntekereza ko ari buze gukora mu buryo buri double bitandukanye no buryo yakoraga. So niyo mpamvu rero kuri Manishimwe Djabel umuntu yamwifuriza kugaruka intambwe yateye kubera ko aracyari muto ntabwo ari umukinnyi mukuru kuko nyenda mwibuka match ya mbere yakinnye mu cyiciro cya mbere yakinnye match ya mbere mu cyiciro cya mbere ubwo Rayon Sports yakinaga n'ikipe ya Police kuri finali y'igikombe cy'Amahoro Eric Kubwabatiste Kubwabatiste Eric nge na Imana atsinda Rayon Sports igitego niba mbyibutse neza. Nibwo Jabos yinjiyemo asimbuye iminota mike nabwo kare kamera nimero 10 ubona nakana gato cyane kihuta gafite ibintu byinshi cyane. So bivuze ngo rero nubwo ari umupapa wubatse ariko aracyari muto muri kariyeri cyane ko buriya urugero rwiza rwo gufatira n'umuntu bita Mugiraneje Jean Baptiste Migi Migi ku byangombwa ye ntabwo nzi imyaka iriho ariko Migi ntabwo ari hasi imyaka 40 ko Migi aruta baharuna nuko aruta baharuna cyane cyane ubwo rero 40 yaba yirengeje Migi Migi haruna afite ingaruka ku byangombwa haruna byangombwa se ntagaragaza ko ari muri 90 niba ari na 1 niba ari na 2 na 2 ariko haruna imyaka 40 arayo haruna si 92 mu byangombwa ndumva 90 90 aba yari 90 urumva yari 3 ariko haruna imyaka 40 nawe we arayifite kandi nawe muganire nk'inshuti yawe abakinnyi bose bakasi imyaka cyane Migi afite ingaruka Migi se ntuvuze ko rutaruna niba rutaruna Migi 40 arayirengeje ariko nubwo mu gihe kimwe kuko bajyanye mu kibi abana muri Suwede 2005 igihe cya ashobora kuba ari mu mwaka umwe ibi anamurusha bamurusha umwe cyangwa ibiri
kucyo gihe byagaragara ko migeni mukuru cyane icyo gihe baranjanye bajyana no mu Faransa sinzu mu isukuru bajyanye ngo abashakira ikipe birana bagwa ndabona kuri migeni handitse 32 ku byangombwa so ubwo rero amahirwe masa kuri Jabel Manishimwe ntitumwifuriza kugenda ngo abasuhuza garuke kagere abyaye Jabel kandi kagere arakina ari nkwabigize umwuga ari hanze namba bivuze aramuruta cyane kuko nituvuga imyaka nshuti byaramunaniye muri Tunisia yaragaruka kandi ni muto abedi biramahira agenda agaruka kandi ni muto mu myaka tujyera bise nka dusanga twabuze icyerekezo yego kuko abato baragaruka n'abakuru bakagaruka icyo gihe mvuga cyiza na amadolari yandi aje mu Rwanda kugurwa kwe natabishobora n'ubundi si wewe nyine n'abandi byarabananiye ntago abakinnyi bazabura byose babura amafaranga bananirwa gusohoka oya najya hanze bikamunanira ntacyo azaba yakuye amafaranga atazasubiza azamufasha mu buzima bwe busanzwe niyo kintu kinshimisha cya Jabel n'undi wese uzajya hanze niyo byamunanira nasugira agiye muri Congo biramunanira ariko amafaranga ntiyashubije dukenera abakinnyi basohoka byibura bakabona n'ayo mafaranga ariko icyizere cyo ngo kuzagumayo zira shampiyona zirakomeye cyane arani wakero ni mutoya ariko yasubiye Kampala uyu munsi kandi akina Sekafa hano yatweretse ko ari umukinnyi muto ufite impano idasanzwe ariko agiye muri shampiyona Algeria biranga ubu ari Kampala bivuze ngo Jabel niwe munanira akagaruka nta kibazo nzavuga ngo si ikibazo cy'imyaka n'abato baragaruka bato cyane kuri we biranane nawe akagaruka muhagire uyu munsi ntagarutse mu Rwanda inshuro ebyiri kubera ko ari umukinnyi ushaje ahubwo shampiyona bavamo yewe cyo navugaga cy'imyaka navugaga ko afite igihe kirekire cyo gukina si imyaka imujyanye navugaga ko afite igihe kirekire cyo gukina muri kariyeri akaba yakina imyaka myinshi hanze akayikina no mu Rwanda icya kabiri tuzimanishimwe Jabel Manishimwe Emmanuel Mangwende ntabwo Mangwende yigeze agaruka aracyariyo kandi aracyarimo gukina tuzi Salomon Irisari cyo utarigeze agaruka barahari benshi tuzi bayemeri bayisenge batigeze bagaruka bagikina hanze barahari hari ingero z'abagarutse ariko hari n'ingero z'abataragarutse Haruna Niyonzima ntabwo yigeze agaruka harimo aragaruka ari mu masaziro ariko aracyakina suba ngo biterwa n'umuntu ku giti cye biterwa n'umuntu ku giti cye target yajyanye n'icyo yifuza kugeraho ariko Manishimwe Jabel tuzi ku bushobozi bwe nagenda agashyira umutima ku kazi biroroshye cyane ko usibye na hariya niba Kedera abonye ikipe muri DSM Division hariya mu yandi magambo aruvuga ngo birashoboka cyane ko abakinnyi b'abanyarwanda bafite impano bakina ikibazo ni ikihe ese ugeze witwaye gute kuko aba bagarutse benshi bagongwa no hanze y'ikibuga uburyo bagiye bitwara iyo bageze yari hanze benshi muri bo biganiro na Kazungu twavugaga kuri Manishimwe Jabel wabonye ekipe nshya mu gihugu cya Algeria ngewe rwose mwifuriza kuzagenda akagumayo ntitwumve akinnye nibagera hagati muri sezo urwego rwe batangire kurukerensa bavuge bati rero turabona rwose tutakomezanya cyangwa se nyuma y'umwaka umwe sibyo mwifurije ariko kugumayo niwe byabagashya eh tukurikije bamaze kugaruka nibyo abakomeje bariyo ariko muri abo abenshi nabo bagenda basubirayo bagaruka basubirayo ubwo muri shampiyona ya Algeria mu mateka yayo tuzi muri Algeria agaruka hano sinzi uburyo abonye ikipe si Jabel abonye Gor Mahia yari hano urumva no kugenda ikipe yamurekuye yasubiye mu rugo yongeye yashatse indi bitandukanye n'ibyo ndiye kuvuga ngo wavuye mu ikipe waguzwe wagiye mu yindi utarigeze uhagarara gato utava ngo wabuze ikipe niyo mpamvu rero mvuga ngo kuza ndacyashaka iyindi yangura najyamo bitandukanye no kuba uri mu ikipe uyu munsi Manishimwe hari ikipe imuguze ntabwo aragarutse mu Rwanda yavuye muri Farilaba yaguzwe n'indi kipe yakomeje ariko na Salomo bwe nubwo ari burayi tumva amari igishyikini nta kipe afite akazongera akabona ikipe bivuze ngo niya ndwara nyine ikiri mu bakinnyi bacu ariko abakinnyi bakomeye bumva ko ni cyama yavuye muri Simba yavuye muri iwabo muri Sesco yagiye muri Simba avuye Simba Berkane yagarutse yagiye muri Simba nubwo ngo ava mu ikipe ajya mu yindi kandi ikomeye nta kuvuga ngo yasubiye iwabo ndora aricaye ngo ategereje indi kipe izavugana nawe oya abakinnyi bakomeye ni ukubundi bikwiriye kuba bimeze bavuye mu ikipe imwe bagiye mu yindi bavuyemo bagiye mu yindi nicyo kintu cyakabaye yari kiza niyo mpamvu mvuga ngo agarutse kuri njye nta gitangaza cyaba kibaye niyo mpamvu mvuze ngo n'abandi benshi ntibazatinye kujya hanze
kuko ushobora gutinya kujya hanze ngo ntazagaruka ukabura nayo mafaranga ariko dukeneye abajya hanze niyo byakwa nk'abakagaruka ariko nta ubaka amadorari bahawe nicyo navuze cyiza cyane kuri Jaber niyo agaruka nta kibazo amahirwe masa kuri Imana Ishimwe ndumva ari umukinnyi wa kabiri w'umunyarwanda ugiye gukina muri Algeria nyuma y'Emery Bayisenge utaratinze muri yose marije umutoza yanze nta wundi mukinnyi w'umunyarwanda ndumva baba barakinnye hariya reka tukaruke mu kanya mu isa yacu ya kabiri.